ko ari umwana w'Imana Data, kandi akaba umwana ukunda se, urukundo rutagira ikigombero, urukundo rukomeye cyane, kuko ibyo akora byose abikora mu izina rya se. Ni se wamuhaye kubikora, akamuha n'ubushobozi bwo kubikora, kandi akabikora uko se abyifuza, akabinoza, akaba umwana koko wizihira umubyeyi. Yezu anatubwiye undi mupersona witwa Roho Mutagatifu, yamwise Roho Nyirukuri, akatubwira ko uwo Roho Nyirukuri ari se, Imana Data, uzamuduha, ariko Yezu akaba ari we uzamudusabira, azatubera icyitso, adusabire se kuduha Roho Nyirukuri. Atubwiye rero n'umurimo w'uwo Roho Mutagatifu icyo araza gukora, ko ari ugutumara ubwoba, akatuzuza imbaraga, akatubwira, akatwibutsa ibyo Yezu yatwigishije, ndetse akanatubwira n'ibindi Yezu atigeze atubwira, kuko nk'uko twabyumvise ngo ndacyafite byinshi byo kubabwira, ariko ibyo byose ubu ngubu sinabirangiza. Nzaboherereza, nzasaba Data aboherereze Roho Nyirukuri, niwe uzababwira n'ibyo ntababwiye, kandi abibutse n'ibyo nabigishije byose. Nguwo rero Roho Mutagatifu Yezu adusabira, ngo Roho Mutagatifu uyobora Kiliziya, uyobora abakristo. Ndagira ngo rero muze kunyemerera mere nk'ubasubije muri gatigisimu, mu ishuri rya gatigisimu, ibyo twize tujya guhabwa amasakaramentu, kugira ngo tuze gushobora kumva neza iriya teme twise imbuto za Roho Mutagatifu. Imbuto za Roho Mutagatifu, tugomba kubanza kumenya uwo Roho Mutagatifu. Tumwumvise mu ncamake, ariko ndagira ngo niba mubikunze mere nk'utazuye, tuze kubanza kwitegereza ubutatu butagatifu, twihuta, tureba buri mupersona, tureba uwo ari we, tureba n'ibyo akora, n'imirimo ye. Hanyuma tuze rero gutinda cyane kuri Roho Mutagatifu. Ubwo rero naza kubabwira ko uyu munsi twaza kureba kwitegereza contemplation y'ubutatu butagatifu, tukabwitegereza, tukaburangamira, reka nkoresha iryo jambo, tukarangamira ubutatu butagatifu. Hanyuma tukareba Roho Mutagatifu by'umwihariko, tukagerageza kumwumva. Reka mvuge ko interuro ya mbere nyise Data, Mwana, Roho Mutagatifu. Data, Mwana, Roho Mutagatifu, utatu butagatifu. Hanyuma ubwo muri buri irimo ibyiciro bitatu: Data ninde, Mwana ninde, Roho Mutagatifu ninde. Hanyuma ubwo tukaza gukomeza, tugatinda cyane kuri Roho Mutagatifu, tureba uburyo Abayahudi nabo bari bafite umunsi witwa Pentecost, nyuma y'iminsi 50 Pasika ibaye. Turebe icyo bizihizaga,
natwe turebe icyo twizihiza nyuma y'iminsi 50. Ubwo tuzakomeze wenda ejo turebe roho mutagatifu ninde noneho mu buryo buri mu buryo butari cyane conceptuel, ahubwo mu buryo bw'icyakora mu buzima bwacu. Hanyuma ubwo tunakomeze turebe umurimo wa roho mutagatifu, turebe imikorere ya roho mutagatifu, turebe uko twakingurira roho mutagatifu. Hanyuma ubwo tuzasoze, ntekereza ko iyi minsi 3 tuzabigeraho. Ndagira ngo rero nsubire inyuma ku butatu butagatifu, nizere ko ntabashubije inyuma cyane. Muraza kumenya impamvu, muzamenya impamvu wenda vers la fin, nibwo muzumva neza impamvu nahisemo gutazura iyi nyigisho. Umwarimu watwigishije isomo ryitwa pneumatologie mu Nyakibanda mu seminari nkuru, ni isomo rireba roho mutagatifu. Pneumatologie ni isomo ryiga ibyerekeye roho mutagatifu. Bwa mbere rero atangira aza mu ishuri ryacu, yaratubwiye ati roho mutagatifu, data si mwana, mwana si roho mutagatifu, roho mutagatifu si data, nyamara data, mwana na roho mutagatifu ni Imana imwe. Nuko yatubwiye. Tutise ibyo bishatse kuvuga iki? Hanyuma ati muzagenda mubyumva gahoro gahoro. Nanjye rero mbabwiye ko tuzagenda tubyumva gahoro gahoro. Twitegereze ubutatu butagatifu kugira ngo natwe duhinduke, tumere nk'iyo nyabutatu ntagatifu, kuko burya ngo aho urebye cyane, aho urebye ugatinda, ugeraho ugasa naho. Iyo uhora urangamiye Imana, contemplation, ugeraho ukaba Imana y'u Rwanda. Sinzi Burundi niba mugira Imana y'u Burundi. Mu Kinyarwanda tugira icyo umuntu twita Imana y'u Rwanda. Ni umuntu ufite nta makemwa, ni umuntu ufite imico myiza, mbese ureba ukabona, akakwereka Imana, akakwereka urukundo rw'Imana. Rero natwe ngo twitegereje inyabutatu ntagatifu, tugatinda tuyireba, tuyitegereza, ngo turageraho tugahinduka natwe, tukamera nkayo, tukaba Imana y'u Rwanda. Umuntu rero iyo yitegereje ibintu cyane, fascination, ageraho akaba umuntu kintu. Niyo mpamvu mubona hari abantu bahibikanywa n'ibintu gusa, ntibagire akanya ko kumva ko hari ikindi kintu gisumba ibintu, ndetse rimwe na rimwe bagatamba abantu kugira ngo babone ibintu. Nabo bageraho bakitamba kubera gushaka ibintu, kubyiruka inyuma, bakazageraho bagapfa biruka inyuma y'ibintu batazi ko babisumbije agaciro. Imana Data Musenyeri Bigirumwami, nkunda ijambo yakoresheje asobanurira Abanyarwanda Imana Data iyo ari yo. Yavuze ko Imana Data ari nyir'ukubaho bihebuje. Nyir'ukubaho bihebuje, no kuvuga niyo iriho ku buryo buhebuje, hanyuma ibiriho byose bikayikesha kubaho, akaba ariyo dukesha kubaho. Niyo iduha kubaho, guhumeka,
gushobora kugenda, gushobora gutekereza. Nuko bigira umwami yise Imana Data. Ni nyir'ukubaho bihebuje, ku buryo ibiriho byose ariyo bikomokaho kandi akaba ariyo biganaho. Bityo ushaka kubaho akaba agomba kumenya uwo nyir'ukubaho bihebuje kugira ngo amubesheho, kandi bikaba amahire iyo nawe wiyemeje kubaho umubereyeho. Ku buryo Imana Data ngo iramutse yivuze kandi irivuga, nuko rimwe na rimwe tutumva. Iyo itwibwiye, iramutse itwibwiye, Yezu Kristo yarayitubwiye, ndaza kubigeraho, ngo yatubwira iti ibyaremwe byose ni jye jyenyine uzi iyo biva n'iyo bijya. Ushaka kuhamenya no kuhagera abaza jye jyenyine, akikiriza iyo nteye kandi akagenda uko nshaka. Ati nimwe mugomba gukora ugushaka kwanjye, si jye ugomba gukora ugushaka kwanyu. Ntimukagerageze rero kunyifatira muntera imbabazi mu masengesho yanyu kugira ngo muronke ibintu murarikiye, aho gucuka ku irari ryanyu kugira ngo musubye za baringa mutinya, maze mugacuka ku bwoba bwanyu. Ahangaha Imana ibitwibwira nk'umubyeyi tugomba kwisanzuraho, tutabitewe n'ubwoba dufite ko turamutse tutayikunze yaduhana, ahubwo tubitewe n'ubwuzu duterwa n'urukundo idukunda. Twatekereza urukundo idukunda, urwo rukundo rukadutera ubwuzu, tukumva kuzura nayo ntako bisa, tukumva kuyikunda ari byo bikwiye, ntituyikunde kubera ubwoba dufite bw'uko tutayikunze yaduhana. Rimwe na rimwe tuvuga umuriro, yazadushyira mu muriro. Oya, ahubwo tukayikunda mbere na mbere urukundo filiyale, urukundo umwana akundana na se, kubera ko aba azi ko se ari we wamukunze mbere, ari we, kubera ko bazi ko urukundo rwa se ruhoraho. Aha rero Imana iratubwira ko tugomba kwikunda, tukamenya ko ariyo dukesha kubaho. Niba dushaka kubaho koko kandi tukabaho neza, niyo tugomba kubaza. Ibyaremwe byose ni jye jyenyine uzi iyo biva n'iyo bijya. Ushaka kuhamenya no kuhagera abaza jye jyenyine, ni njyewe abaza. Akikiriza iyo nteye kandi akagenda uko nshaka. Akikiriza iyo nteye kandi akagenda uko nshaka. Ni ukuvuga Imana Data ntirera abajeyi. Bajeyi ba Sharangabo, muramuzi amateka ye. Ntirera abajeyi, irashaka ko dukora ugushaka kwayo. Twebwe dukora ugushaka kwayo, ntabwo ari twe tuyikoresha, ahubwo dukora ugushaka kwayo, ntabwo tuyikoresha. Niyo itubwira ugushaka kwayo tukagukora, kandi uko gushaka kwayo niko kutugira abana bayo, kuko umwana wumvira mu rugo umwana ababyeyi bishimira kurusha utumvira. Iyo Mana rero Data ikaba mudashyikirwa. Ni mudashyikirwa, bishaka kuvuga ko ntawe ushobora kuyumva ngo ayiheraheze, yumve ko yayimazeyo. Uko tugenda dushaka kuyishyikira, niko tugenda turushaho kubona ko idusumba, maze tukarushaho kuyisonzera, tukarushaho guhora tuyishakashaka, ku buryo babandi twibwira ko hari aho bageze mu gushaka Imana, baba bumva ntaho bari bagera, bityo buri munsi bagahora batangira
ibanga ryo kutarambirwa rikaba guhora bazinduka intambwe ku ntambwe, hanyuma bakazashyirwa bageze aho ngaho ku Mana. Niyo mpamvu uwamenye Imana ahora n'inyota nyinshi cyane, ahora ashonje, ntabwo ashobora kumva yuzuye igihe atarabona Imana imbonankubone. Igihe atarabona Imana imbonankubone. Igihe tuzabona Imana imbonankubone, umugani wa Rugamba Sipiriyani, igihe tuzaba tuyirora uruhanga, turi mu ruhando rwayo, icyo gihe tuzumva twuzuye, tuzumva nta kindi tubuze. Nuko niryo juru mwumva. Ijuru ni ukubona Imana imbonankubone, ukabana nayo, ukumva uruzuye, ntucagase, nta kindi kintu ukeneye, kuko ibyo ukeneye byose wabibonye muri umwe, wabibonye mu Mana. Bityo rero burya n'ijuru ritangira hano ku isi, dutangira kurisogongera tukiri ku isi, dans la mesure yuko turushaho kwegera Imana no kuyimenya no kwibona mu buzima bwacu bwa buri munsi. Data wa twese uri mu ijuru, Data wa twese uri mu ijuru, niko Imana yitwa. Twebwe tukaba turi ku isi, Imana ikaba iri ahantu hirengeye. Abantu bose bayishaka barayibona, ushaka Imana wese arayibona. Nta wayifata ngo ayifunga ijyane iwe, ngo avuge ko Imana yigiziye, ko abandi nta ruhare bayifiteho. Bityo rero Abayahudi kera Yezu ataraza, ngira ngo n'ubu niko batekereza, bumvaga Imana ari iyabo, nta wundi bayisangiye, nta rindi hanga, nta bindi bihugu bayisangiye, bakumva Imana ari iyabo. Hari rero n'abantu bita abakristu, cyangwa abantu bita ko bazi Imana, rimwe na rimwe usanga bashaka kumva ko Imana ari iyabo, ko uko ibabanira ari ibyabo gusa, ko urukundo rwayo rutagera n'ahandi. Ugasanga rero ibyo nabyo ni ukumva Imana uko itari, kumva Imana uko iri, ni ukumenya ko ari umubyeyi wacu twese, abeza n'ababi, nk'uko inabitwibwirira ko ubutungane bwayo ari uko ivubira imvura abeza n'ababi, hanyuma n'akazuba kagasusurutsa intungane n'indashima. Akazuba k'Imana twese katugeraho, imvura ikatugeraho, ntirobanura, ntirobanya, twese dukunda uko turi, ari abayikunda n'abatayikunda, twese iradukunda, ntawe Imana yanga. Natwe rero tujye twitoza kutagira uwo twanga, kuko kugira uwo twanga ni ukwanga icyo Imana ikunze. Ubwo ntituba tukiri kumwe nayo. Burya iyo hari umuntu turebye twe tukabona turamwanze, ndetse n'ibintu byose Imana yaremye ni byiza, ngo imaze kurema byose yarabyitegereje, ibona ari byiza cyane. Hanyuma ngo irebye umuntu isanga ahebuje, isanga ari agahebuzo. Umuntu wese rero iyo ava akagera arahebuje. Icyazana ngo tujye tumenya gutangarira ibintu byose Imana yaremye, twagera ku muntu tukamwunamira, tugapfukama, tukamupfukamira, tukamwunamira, dutangarira icyo kiremwa Imana yimariyemo, Imana yimariye muri muntu uwo ari we wese. Uwamenye Imana rero arangwa no kuba mukunda abantu, agakunda abantu bose. Yezu niwe watweretse Imana, aza akunda abantu bose atavangura, yagera ku banyabyaha akarushaho kurangwa n'ibambe n'impuhwe. Hanyuma abiyita ko bazi Imana, abafarizayi n'abaherezabitambo, bati dorere
bati dorere uwiyita umwana w'Imana arasangira n'abasoresha, uwiyita umwana w'Imana arababarira indaya kabuhariwe, twese tuzi ku mugaragaro. Bati dorere nawe rero uramutse ushatse kuba murumuna wa Yezu by'ukuri, wakwitoza gukunda abantu bose, wagera kuri wa wundi abantu bashyira mu kato, urukundo rwawe rukarushaho kwerura no kwera imbuto, hanyuma abo bantu ukababera ibuye ry'urutsitariro, bakagutsitariraho bibaza impamvu utagenza nkabo, bibaza impamvu utagenza nkabo. Ubwo mbibabwiye ari ukugira ngo twumve Imana idukunda twese, Imana yaturemye twese, Imana nziza, umubyeyi wacu, Imana itureshaho, ikabeshaho n'ibintu byose aho biva bikagera. Nabyo tujye tumenya kurambura amaso, gufungura amaso yacu kugira ngo turebe ibyiza Imana yaremye, turebe ibyiza Imana yaremye, tubitangarire. Iyo twatangiye kugira ibyo tureba tukabona atari byiza, iyo twatangiye kugira abo tureba tukabona atari beza, indoro yacu iba yahumanye, tuba twatokowe, tuba dukeneye kongera, tuba dukeneye gutokorwa kugira ngo twongere turebe nk'Imana. Nitubona ibintu, nitureba ibintu tubona ari byiza, hanyuma nitugera ku muntu dusange ari agahebuzo. Umuntu uwo ari we wese, uwo ari we wese, yaba uwo twita umwiza cyangwa n'uwo twita ko ari mubi, tukamenya kumurebana indoro y'Imana. Uko kudashyikirwa kw'Imana niko gutuma Imana iba iya twese kimwe. Uko Imana, Dieu veille sur chacun de nous, sur chacun de nous, sur moi, comme il veille sur toi. Ku buryo twese itureba nk'aho turi ikinege, itureba nk'aho turi ibinege, si je dirais. Je suis son fils unique. Iyi ndeba ibinkorera nk'aho ari njyewe uriho njyenyine, kandi ikabikorera n'undi nk'aho ari we uriho wenyine. Nibibera Imana twebwe tukaba abantu, niho kuko yo ishobora kubera hose icyarimwe, ikadukunda twese kimwe. Nuko nibibera umubyeyi nyine, n'umubyeyi mwiza buryo nuko nguko abanira abana be, buri mwana akibwira ko nyina cyangwa se amukunda kurusha abandi bana bose. Njye niko njya nibwira iyo ndebye ababyeyi banjye, cyane cyane mama, burya umuhungu na nyina, umukobwa na se, iyo ni psychologie, bafite uko niko Imana yaturemye. Mba ngira ngo mama ni njyewe rwose areba neza kurusha abandi bose, ni njye yitaho kurusha abandi bose, ariko nzi ko twe n'undi n'abandi bavandimwe banjye, buri wese abatekereza ko mama ari we areba neza, agirira byinshi kurusha abandi. Urwo rukundo rero rw'Imana ni uko nguko ruteye, natwe ngo tuyigane, duse nayo, tube Imana y'u Rwanda, tube Imana y'i Burundi. Reka tugere kuri Yezu, umwana w'Imana nagiye muvuga, imfura ya data, yitwa Jambo, akaba mwana. Niwe mfura ingana na se, ikabera urugero rw'ubutwari twebwe barumuna. Niwe udusobanurira ugushaka kwa se, maze imibereho ye hano ku isi ikadushushanyiriza inzira y'ukuri igana isoko y'ubugingo duhangarije twese. Ngira ngo twese turifuza kuzabaho iteka ryose, turifuza kuzabaho. Yezu rero niwe udushushanyiriza inzira y'ukuri, niwe mukuru wacu udushushanyiriza inzira y'ukuri igana bwa bugingo buganje muri data. Yaje ku isi, nuko Jambo yigira umuntu abana natwe. Imana yigira umuntu
ibana natwe kugira ngo natwe tumere nkayo, kugira ngo natwe tumere nkayo. Abagereki, les théologiens grecs aiment dire que Dieu s'est fait homme pour que l'homme devienne Dieu. Nous sommes de petits dieux. Ngo habuzeho gato kugira ngo umuntu areshye n'Imana. Ngo umuntu ninde nyagasani kugira ngo umwiteho bihebuje bene aka kageni. Ngo habuzeho gato kugira ngo mureshye. Yezu rero yaje kuzamura uwo muntu mugufi kugira ngo yegere Imana ase na se, tutabiba ibyarirano. Umwana iyo avutse mu muryango bakabona nta shusho ya se, nta shusho ya ba se wabo, mbese nta shusho yabo mu muryango, bamwita ikibyarirano. Natwe rero iyo twibuzemo agashusho k'Imana gatoya, nibura gato gashoboka, tuba twabaye nk'ibibyarirano. Ntabwo abantu baratureba bakatuyoberwa bati ese uyu muntu yaba yararemwe nkatwe, ati ese uyu muntu. Mu Kinyarwanda kera umuntu wabaga adashobotse ndetse wenda n'uwavukaga afite ubusembwa, harya ubwo ni ubusembwa, inenge ngira ngo, bavugaga ko yaremwe na Rurema-nkwashi. Imana yitwaga Rurema-nkwashi, créateur de difforme, niko nabyita mu Gifaransa, créateur de difforme. Natwe rero iyo twataye nibura tutakifitemo agashusho gatoya k'Imana, abantu baturyanira inzara bibaza niba tutararemwe na Rurema-nkwashi. Ntibikabe, ariko biranga bikaba. Yezu rero icyo yaje ku isi ngo aduhishurire ishusho ya se. Ariko si n'ishusho gusa, hari n'igihe natwe tuvuga ngo turemwe mu ishusho ry'Imana, ni nako ijambo ry'Imana ritubwira. Ariko burya inyito nziza, turi abana b'Imana, ntabwo turi amashusho. Turenze kuba amashusho y'Imana, tukaba abana bayo. Yezu rero ni umwana w'Imana utwereka se, ku buryo wabonye Yezu niko atubwira aba yabonye se, kuko asa na se, kuko avuga nka se, kuko akora nka se. Se ni urukundo, Yezu nawe ni urukundo, nta kindi yigishije abantu. Ni urukundo rutanga ubuzima, n'ubuzima. Yezu ni ubuzima. Ngarutse kuri rya jambo, ni nyir'ukubaho bihebuje. Imana ni nyir'ukubaho bihebuje. Imana ni ubuzima twese dukomokaho, ibiriho byose bikomokaho, ikaba nyir'ukubaho bihebuje, ku buryo icyaremwe cyose kiza kigaragaza Imana, buri kintu kikayigaragaza ku rwego rwacyo, na buri muntu akagaragaza Imana ku rwego rwe. Ngo twese rero turusheho kumenya Imana, maze buri wese yimareyo mu kuyigaragaza. Buri kintu cyose kigaragaza Imana ku rwego rwacyo. Muzi izuba ridususurutsa rigira imirase, les rayons outflows, rigira imirase. Iriya mirase uko itugezeho, uko itugeraho, twese tukayumva, duhita twumva ko izuba ryarashe. Natwe rero tumeze nk'iyo mirase. Uko ubonye umuntu uhita ubona Imana. Burya wakagombye kubona Imana, ukabona Imana yamuremye. Uko ubonye ikintu wakagombye guhita ubona Imana yakiremye, maze ugasiba guhagararira kugarukira ku kintu ureba no ku bantu ureba, ahubwo ugakomeza urugendo ukajya no hirya ugahura na ya Mana.
niyo mpamvu rero dukwiriye gukunda abantu, tugakunda n'ibintu, ariko tukibuka ko urukundo rwacu rudakwiriye kugarukira aho ngaho, rukwiriye gukomeza rukagera na hahandi no kuri wa wundi ibyo bintu n'abantu bikomokaho, bikomokaho tukabona Imana. Yezu rero yaje kutwereka Imana, ayitwereka nk'urukundo, atubwira ko Imana ari nyamukunda mbere, kuko Imana ikunda abantu bose, ikabakunda nta kibaca. Urukundo rw'Imana c'est gratuit, nta kiduca, nta kiduca. Imana ikadukunda izi ko dushobora kuba ibigwari tukaba impyisi, ariko ubugwari n'ubupyisi ntibibuze Imana kudukunda. Yezu rero yaje kutwereka urwo rukundo rw'Imana, ararutwereka kugera ubwo nawe yiyemeza kudupfira, kandi agapfa urupfu rubi, agapfira ku musaraba, agapfira ku musaraba kugira ngo akunde atureshye, atwereke urukundo ruhebuje Imana yadukunze, rwa rukundo rugeraho naho rutanga umwana w'imfura ngo napfe, kugira ngo murusheho kwiyumvisha neza urukundo mbakunda. Nemeye no gutanga umwana wanjye, mumbereye gica ari njye wabaremye, ariko simbica, ndakomeza mbarwaze, ariko nimukomeza kwanga, aho kubica ndahitamo gupfa, kugira ngo mumenye neza ko ntivuguruza urwo nabakunze, narubakunze mbere, nararubabanje, nta kizambuza kubakunda. Nimushaka muzabe ibigoryi, nzakomeza mbagoragoze, muri abana banjye, kandi koko nibyaye ikibozi irakirigata. Yezu rero yatweretse Imana muri ubwo buryo. Ni umwana w'Imana, uzi Imana by'imvaho, hanyuma akaza kutubwira se uwo ari we, akatubwira ko se adukunda, ko tudakwiriye kumukeka amababa ngo tumucengacenge dutekereza ko hari ibyo yadukinze. Oya, byose yarabiduhaye, ariko twashatse kwiha n'ibyo n'akataribwa, niba ariko navuga. Byose yarabiduhaye, byose yarabiduhaye ngo tubyisanzuremo, ariko tuza gushaka kubyiha tutabihawe nawe, tuza gushaka kubirya igihe kitaragera. Simbizi, reka mvuge twaketse Imana amababa. Yezu rero yaje kutubwira ngo nimwongere mugirire data confiance, mwongere mugirire icyizere. Urukundo yabakunze ni ruzima, mwoye gushaka kumwihakana, mwoye gushaka kumwigarika, mutekereza ko hari icyo yabakinze. Nuko yatweretse urukundo. Hanyuma hakaza Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu ni bumwe bwa Jambo na Data. Ndangakwemera turavuga ngo ndemera na Roho Mutagatifu, Nyagasani utanga ubugingo, uturuka ku Mana Data na Mwana, arasengwa arasingizwa hamwe n'Imana Data, niwe wabwirije abahanuzi ibyo bavuze. Ngo Roho Mutagatifu, kandi Yezu yabitubwiye ko ngo nzasaba Data boherereze umuvugizi. Ni ukuvuga ni Yezu umusaba uwo muvugizi, niwe bumwe bwa Yezu na se, niwe ubahuza, niwe voilà, ndaza kumugarukaho. Bumwe bwa Jambo na Data ariwe Roho Mutagatifu, mu Kinyarwanda gikuze navuga ko ari nyababyeyi.
usubiriza data wa twese ingobyi imugongo, maze Yezu Kristu nyamuvuka mbere agakurikirwa n'abarumuna batabarika. Roho Mutagatifu atugira abana b'Imana, Imana igasubiza ingobyi imugongo, maze Yezu akabona barumuna. Ni ukuvuga abumvira Roho Mutagatifu, abazi Roho Mutagatifu bahinduka abana b'Imana, bakaba barumuna ba Yezu. Nyababyeyi wa mudashyikirwa, amata areresha barumuna ba Jambo ni ukuri. Nzaboherereza Roho nyir'ukuri, ngo amata tureresha ni ukuri, ni ukuvuga ukuri, ni ukubaho mu kuri, ni ukubaho ubundi ukuri. Kuri biva ku nshinga ndi. Ukuri rero ni ikiriho, la vérité ni ikiriho, Roho nyir'ukuri ni ubabesha. Burya ukuri ni ukubaho, ukabaho utivuguruza, ukabaho ugomba kuba uri. Ngo amata tureresha ni ukuri, kandi yaduha nk'ikijumba mu Kinyarwanda. Iyo abanywa amata mu Mutara bayasomeza ikijumba cyangwa umwumbati, ikijumba aduha ngo dusomeze ayo mata kikitwa impuhwe. Ukuri n'impuhwe, ukuri kwambaye impuhwe. Ngo ukuri tukuvuge, ukuri tukugaragaza, ariko twifurebye impuhwe, tutagamije guhugura, tutagamije gusenya, ubwo tugamije kubaka. Ugengwa na Roho Mutagatifu, ugengwa na Roho nyir'ukuri, aratunganirwa igihe cyose, kuko ukuri kwe kumurinda kubeshyeka. Iyi si turimo turabeshyeka, turashukika, turacurama. Byinshi biducurama byinshi biducurika tugacupira, tukabeshyeka, ugasanga tutakiri abantu. Ugenzwa na Roho Mutagatifu aratunganirwa igihe cyose, kuko ukuri kwe kumurinda kubeshyeka, nazo impuhwe ze zikamutera igikundiro. Burya umuntu ugira impuhwe arakundwa, umuntu ugira impuhwe agira igikundiro. Abamuzi, abazi umuntu urangwa n'ukuri akarangwa n'impuhwe, bamwita nyamutahura, ibyo babindikirana, abatanangiye imitima bakagororwa. Umuntu utahura ibyo abandi babindikirana, akaba urumuri. Rugamba Sipiriyani hari aho aririmba ngo iyo avuga Roho Mutagatifu, ngo wakire Roho Mutagatifu, ngo iyo avuze iby'Imana aba urumuri. Yavuga iby'Imana akaba urumuri. Uwamenye Roho Mutagatifu nawe aba urumuri, bikamutera igikundiro. Hanyuma n'abandi bamubona bakabona ubuzima abayeho ari bwo nyabwo, nabo bakifuza kumera nka we, maze abatanangiye imitima bakagororoka, bakajya mu nzira nziza. Nguwo Roho Mutagatifu, nguwo Data, Mwana, Roho Mutagatifu, Imana imwe, uwa Kristu yemera. Nguwo Data, Mwana, Roho Mutagatifu, Imana imwe, uwa Kristu yemera. Imana Data nyir'ukubaho bihebuje, akabigira umwami. Hanyuma Imana Mwana, imfura, Yezu Kristu imfura, yaduhishuriye Data uwo ari we, akamutwereka nka nyamukunda mbere, ngo tuzire kumukeka amababa, ahubwo tumukunde twumva ari umubyeyi,
tumukunde tubitewe n'ubwuzu bwo kuzirikana urukundo no kuzirikana impuhwe zimuranga, hanyuma tumukunde kuko nk'uko na Kristo yamukunze. Roho Mutagatifu rero akaba bumwe bwa Data na Mwana, akaba bumwe bwa Mwana na Data, akaba ari we twamwise Nyababyeyi usubiriza Data wa twese ingobyi imugongo, hanyuma Yezu akabona barumuna bamukurikira, bamukurikira kandi bakamukurikiza. Yego, hanyuma Roho Mutagatifu akaduha kumenya ukuri kandi tukaba n'abantu barangwa n'impuhwe. Turaza kongera tuzabigarukaho ejo, cyane cyane kugira ngo twumve abapersona, aho twavuze ko Data atari Mwana, Mwana ntabe Roho Mutagatifu, Roho Mutagatifu ntabe Data, ntabe na Mwana, ariko Data, Mwana na Roho Mutagatifu bakaba Imana imwe, Ni nk'uko twavuga ngo Umurundi si Umunyarwanda, Umunyarwanda si Umubirigi, Umubirigi si Umurundi, ariko Umunyarwanda, Umubirigi n'Umurundi ni umuntu, ni abantu. Ubu bumwe bwa Data, Mwana na Roho Mutagatifu, uwabwumvise nawe yihatira kugirana ubumwe n'abandi bantu n'ibiremwa byose biriho, bakagirana ubumwe, akareba icyo bapfana mbere ya byose, kandi icyo bapfana akaba ari cyo aha agaciro, icyo bapfana akaba ari nacyo gishoboza n'ibindi byose byiza kubaho. Cyaba kibuze abantu bagapfa ubusa, ndagira ngo rero ndabona amasaha ageze, mwasa n'ubongeye kugaruka mu minota 3 tugasezeranaho, hanyuma nkababwira ko ejo tuzakomeza. Noneho nzagerageza kwihuta twinjire dans le vif de notre thème. Mwagaruka bishobotse? Tugaruka. Amahoro. C'était audible? Oui. Twabyumvaga. Ok. Merci. Ok. Pas de vidéo. Je suis c'est crédible. Plus que même. En tout cas. À vous deux, je suis c'est crédible. Inyigisho irakomeye cyane. C'est profond. C'est trop profond. Watangiye ngira ubwoba jewe. Atazuye kugira ngo turimo twigenza. Tugeze umwanya w'ibibazo. Aha, voilà. Nubwo byari byumvikana cyane, ariko ndumva umuntu ushobora kuba afite ikibazo. Kugira ko Nari mfite akabazo ushobora kubaza? Yego. Nakoze nitwa Serafina nk'uko mubibona. Akabazo mfite, padiri yatubwiye ngo Yezu ngo ni imfura y'Imana, niwe mfura y'Imana. Hanyuma ngewe ngahita niyibaza nsubira mu isezerano rya kera, Imana irema Adamu na Eva. Adamu na Eva nkumva aribo bakuru, aribo bantu ba mbere Imana yaremye ko. Nagira ngo padiri asobanurira aho hantu. Urakoze. Voilà. Ubwo rero turasubira mu Ivanjiri ya Yohani, icyo bita prologue. Niba ufite Bibiliya n'utahuze gusoma intangiriro y'Ivanjiri ya Yohani, iraza kukuryohera. Urasanga Yohani
atubwira jambo, ngo jambo yari Imana, jambo akaba Imana, jambo yabanaga n'Imana. Ibyaremwe byose Imana yabiremesheje jambo. Ubundi jambo iryo zina nararikunze mu Kinyarwanda, nahoze nibaza niba ryaraje nyuma y'amabonekerwa ya Kibeho, aho Bikira Mariya yatubwiye ko ari nyina wa jambo. Sindashobora kubona mbere uko mbere y'amabonekerwa, ntabwo nigeze ndeba nko muri Alex Kagame niwe wahinduye mu Kinyarwanda isezerano rishya, ngo ndebe uburyo iryo jambo yari yararihinduye. Jambo bivuga logos, logos mu Gihebureyi, no mu Kigereki, bivuga le verbe, le discours, la parole créatrice, ijambo rirema. Ubwo rero Adamu na Eva baremwa Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu babanje kujya inama. Imana iti noneho duhange muntu. Yabwiraga ndetse, yabwiraga umwana wayo wabayeho kera na kare utayigeze utangira. Rugamba Sipiriyani hari indirimbo nzajya mukunda cyane, muzamwumva kenshi guhera uyu munsi kugeza turangiranye, nzajya muvuga kenshi. Haravuga ngo vugwa ibigwi Imana nziza nyir'ijuru, wowe utigeze utangira, iteka ryose wahozeho, ibyo turora bitararemwa wowe wari uriho. Icyo gihe rero na jambo yari ariho, yari Imana, jambo akaba Imana, akabana n'Imana. Noneho igihe kigeze nuko jambo yigira umuntu, abana natwe, ibonera ikuzo umwana w'ikinege, akomora kuri se, akaba asendereye ubuntu n'ukuri. Ngaha aho Yezu abera imfura, ariko ni n'imfura ubugira kabiri. Imfura mu buryo bw'uko ari nyamuvuka mbere, ari we angana na se, nta ntangiriro nta herezo, ariko ni nawe ntangiriro akaba n'iherezo. Ni n'imfura mu kuba angana na se, mu kuba ibyaremwe byose byaramusanze cyangwa byarabayeho abigizemo uruhare. None hakaba n'imfura ubugira kabiri, kuko ari wa mwana wumvira agakora ugushaka kwa se kugira ngo azagutoze barumuna. Ngayo nguko uze gufata iyo prologue ya Saint Jean. Mu Kinyarwanda biraryoshye cyane, njye nakunze uze kubisoma. Ahubwo ntekereza yuko iryo jambo nyine ari yanatumye Kibeho bamisaga babakonvenke, kuko jambo ntabwo yabaga mu Kinyarwanda. Bagiye gushaka, bagiye mu bucukumbuzi basanga jambo ari verbe, basanga aravuga ati umuntu utarize, umuntu utari umukristo, umwana wa Teresa ntabwo yamenya kuvuga ngo jambo bihure na verbe. C'est très fort. Kuko kera mu Rwanda, mu Kinyarwanda jambo ntabwo twari turifite ava 81. Comme iyo nyito nyine. C'est très fort. Oui. Para, ndafite ikibazo? Ndafite ikindi kibazo, akabazo gatoyi. Womenga ndabitegera, mugabo iyo muvuze ngo Yezu yaje gufasha umuntu kuba Imana, umuntu bamushatse kuvuga iki par umuntu abaye Imana? Kuko ce n'est plus cette image, tuvuga ngo yaje kuduha l'image de Dieu, mais ça devient plutôt Dieu lui-même, donc devient Dieu. C'est plus que ça, c'est plus que ça. Aha, ibyo hari ibyiciro bibiri navuga byafashije abantu cyane cyane muri Kiliziya Gatolika gucungera iyobokamana. Abagereki, l'église, les Grecs, les pères grecs et les pères latins,
abagereki nibo bavuga ngo Dieu s'est fait homme pour que l'homme devienne Dieu, pour que l'homme devienne Dieu. Bashaka kuvuga ko Imana iturema irema Adamu na Eva burya bari mu munezero usendereye, bari muri dans la félicité éternelle. Noneho bamaze gucumura bisanga ahantu habi, bisanga barikuye habi. Noneho Yezu il est venu restituer, restaurer, yaje kurestora la divinité, la divinité muri twebwe, kuko icyaha hari n'umuntu wigeze guhimba igisigo aravuga ngo Imana ya mbere yararebye ngo isanze ibyo kuba abantu byaradushoboye byaratunaniye ngo yohereza jambo ngo aza kutuvukura, ngo aza kongera kurestora la divinité en nous. Nous avions perdu la divinité en nous. Ubwo ni uburyo bwo kumva ko muri twebwe tugomba kwigiramo ubumana. Igihe rero tugenda turushaho gusabana n'Imana, tugeraho tugasa nayo, si ukuba nkayo ngo tuvuge ngo intebe wari wicayeho data haguruka tuyicareho, sibyo? Ntabwo ari uguhaguruka, ntabwo ari ukubwira Imana ngo nihaguruke twicare ku ntebe yayo, ahubwo tuyizihira hanyuma tukayifasha gusoza umugambi wayo muri iyi si, aho kuyibangamira. Niyo mpamvu mu Kinyarwanda umuntu w'imico myiza, ntabwo nzi Burundi niba ariko bamwita Imana y'u Rwanda. Ni umuntu wanduye ya mico y'Imana, abamurebye bakabona ari nta makemwa. Voilà, Yezu rero yaje kugira ngo tube nta makemwa, yaje kugira ngo twigiremo ubuzima bw'Imana ku buryo busendeye, ku buryo bwinshi. Bitari kuko na Yezu ni Imana, ariko ntabwo yigeze abwira se ngo haguruka ku ntebe wicayeho ari njye wicaraho. Nkuko n'umwana mu rugo ashobora kuba umwana muzima, umwana mwiza w'imico myiza, imigenzo yase akayitora ku buryo se abamubonye bavuga ko babonye se, ku buryo aho yashyira signature au nom de son père, abantu bavuga bati uriya muntu rwose voilà yuzura na se, aramwuzuza ku buryo ne vous inquiétez pas, ibyo akora se arabishyigikiye, ntanyuranya nawe ntasobanya nawe. Ni muri ubwo buryo bwo kudasobanya n'Imana, ni muri ubwo buryo bwo kwigiramo le divin à nous. Mais le divin à nous n'est rien d'autre que l'humain à nous, l'humanité, kuko c'est notre humanité qui a été déchue par le péché. Burya niyo twacumuye, cyane cyane nk'iyo ducumurira abandi, nk'iyo ngucumuriye ngufata nabi ngusuzugura, c'est mon humanité, c'est d'abord moi-même qui me déshumanise avant de te déshumaniser. Donc wumve ko iyo le divin chez Dieu c'est l'humain en nous, chez l'homme. Je me fais entendre? Oui, très bien. Dusibe kuba Imana tuba abantu nyabantu. byaba tanusufire abantu b'Imana. Nanjye mfite ikibazo. Donc hari aho mwatubwiye ngo ukuri kuturinda kubeshyeka. Kumenya katurinda kubeshyeka. Yego. Donc nibazaga ngo ubwo responsabilité yacu ni yihe, kubera ko hari nk'igihe par exemple on peut perdre confiance en Dieu. Confiance. Wenda mbese kwa kundi ugira nka situation ukaba wayiwamika kugora ukabona ko nk'Imana itagukunda, wenda icyo gihe umuntu aba urimo kuva mu kuri. Ariko hariho na kwa kuri umuntu ari n'ukundi umuntu ashobora kubeshyeka, par exemple nk'umuntu ashaka kukwiba. Nibaza niba umuntu byose umuntu yabishyira byose muri context imwe.
burya bon perdre confiance en Dieu biragatsindwa ariko bitubaho aho ngaho quand on perd confiance en Dieu nta rumuri tuba tugifite nta nubwo tuba tukimenya en fait Imana ikibazo dukunda kugira ni uko tutayifata nka nyir'ukubaho bihebuje nk'ubuzima ngo twumve ko ariyo ubuzima bwacu bukomokaho akaba ari nayo maherezo yo kubaho kwacu bityo ko uwageze aho ngaho ni wa wundi Paul Mutagatifu ni handi avuga ngo twabaho twapfa turabe Imana kandi burya nta cyago kibi ahantu tugera tukiheba ni hahandi tuba twumva dushobora gupfa handi tuba tubona tutakibona le sens de notre vie aho hantu niho voilà ku buryo navuga ngo quand nous perdons confiance en Dieu nous perdons confiance en nous-mêmes en même temps et nous perdons confiance en la vie dans la vie simbizi ko nabivuga ku buryo aho ngaho niho nyine umuntu yiyahura aba yibeshye nyine aba yabeshyetse niho umuntu wenda ushobora kumubona yahisemo kwiberaho mu buzima burekuye akavuga ndabyumva sava nuwinjiye unyene n'umuntu winjiye nona ku buryo aho ngaho tuba twabaye derasine iyo twabuze icyo twita Imana tunacyite ko n'abatazi Imana bagira meme confiance noneho ku bijyanye n'uko umuntu ashobora kuza akakwesikuroka akakubeshya burya wiharu iyo uri umuntu kuko ushishoza evidama ntibivuze ko utabeshye ka ntawe utakubeshya ariko nibura niyo hari icyo ukoranye n'uwo muntu ubanza gutenga alo bara no muntu uri kuvugira muri kunda mukubye okay ubanza gukeka ku buryo navuga ko umuntu ufite urwo rumuri nta aba afite n'ubushishozi ku buryo avant d'agir abanza kwitonda cyane ku buryo niyo yibeshye ntako batagize ashobora kubyakira ipetsiporte ingaruka y'uko yaba yibeshye kuko yaba yabikoze atabigambiriye cyangwa yabeshywe njyewe hari ahantu nafashijwe cyane aho mwavuze ngo umuntu ufite roho mutagatifu aba urumuri akabona urumuri ngo kandi ngo akabona n'umwijima akabona umwijima akawubona kure akaba yawitaza niko numva nabyumvise numvise ko ndumva ari nk'igisubizo hari tante yawe numva bijyanye n'icyo yarabajije ubwo rero agatongo neza kugira ngo umuntu ajye kwiyahura cyangwa se ageraho ashobora kugeraho kubeshyeka sinzi kubeshyeka wenda dakeresanse aho yabigeze nuko nyine ubwo urumuri nta rumuri aba afite ruba rwazimye burundu ntituzagera aho abageraho nibo nyine bakora ibintu byinshi by'amahano abantu bakibaza batese uriya muntu koko aba yabuze urumuri koko mu buryo bukomeye hari interuro nshaka kumubwira ni interuro ikunda kumurikira y'umwanditsi witwa Everard je vais voir neza yari umupadiri aza kuvamo ariko nyuma akomeza kuba kiliziya aranandika byinshi cyane hari ahantu nigeze gusoma mu gitabo cyavuga ngo la foi consiste à rester fidèle quand on est dans les ténèbres à ce qu'on a vu quand on était dans la lumière. Ndagira ngo ngaruke kuri icyo kintu cyo perdre confiance en Dieu. La foi consiste à rester fidèle quand on est dans les ténèbres
à ce qu'on a vu quand on était dans la lumière. Sinzi niba hari icyo biza kubamarira ariko nge iryo jambo riramfasha cyane. Ni nziza cyane. La foi consiste à rester fidèle quand on est dans les ténèbres, à ce qu'on a vu quand on est dans la lumière. Dans la lumière. Kubona Imana naho abandi batayibona. Ngo n'abantu qui ont fait expérience zikomeye avec Dieu n'abantu bagiye bahura n'ibintu bikomeye cyane. Aho ngaho muri Europe on est en train de découvrir une spiritualité y'umuntu witwa Etile Sumu. Etile Sumu c'était une jeune femme juive muri déportation des juifs, niho yarushijeho ngo kubona Imana ndetse anandika ibintu byinshi cyane ku buryo les nazis bari bamufashe en pitié, on ne voulait pas qu'elle soit tuée, mais we elle s'est livrée ngo kubera ko yumvaga muri we areba ibibi bene wabo bakorerwa, noneho akumva bagiriye impuhwe ngo ku buryo n'aba bandi atajyaga yitaho batarahura n'ibibazo yarabarebaga akabona bababaye akumva yifuza kubabarana nabo, jusqu'à ce que elle a osé dire je voudrais partager le sort de mon peuple. Noneho icyo nshaka kuvuga hari ahantu yageze elle a fait une prière extraordinaire aho yasenze ashimira Imana ngo Nyagasani ngo lorsque tu viendras dans ton royaume ne te souviens pas seulement des hommes de bonne volonté, mais souviens-toi aussi des hommes de mauvaise volonté. Ne te souviens pas de leur service, de leur cruauté, mais souviens-toi des fruits que nous avons portés à cause de ce qu'ils ont fait contre nous. Vous comprenez? Yiyemeza gupfa avuga ati je vais mourir parce que mbona bari abantu banjye barababaye, je ne peux pas les abandonner nkuko n'Imana inashobora kubabandona. Ageraho kubera urukundo rw'Imana yagira experience aravuga ati bari abantu buriya Imana hari nawe yageze aravuga ngo Nyagasani ngo ndashaka kugufasha kuko ndabona wabaye puissant ngo kuko abantu bakunaniye. Sinzi niba ntatandukiriye nous éclairer dans ce sens. Ngo ndabona abantu bakunaniye ngo reka nkwifashirize. Nabaza Yego. hari aho mwavuze ko ngo ni igihe uzi aho ibintu biva n'aho bigana, two kugira ubwoba kubera urukundo rw'Imana tureke ituyobore. Ngo ushaka kuhamenya no kuhagera nijya abaza yikiriza iyo nteye kandi akagenda uko nshaka. Ese akenshi mbona ubwo n'igihe wivuga wenda n'ibyo ngenda no obuseriva abantu bamwe na bamwe dushima Imana iyo turi mu bintu byiza gusa. Yego. Ese mu bibi mu byago duhura nabyo twakwifata dute? Ese iyo Mana igomba gutera tukayikiriza? Ese n'ibyo byago ibi birimo twakwifata gute dans les deuils, dans les maladies, dans les séparations? Yego. Mu bibazo byinshi si ihura nabyo. Imana iteka idushakira icyiza. Iteka idushakira icyiza. Ndetse sa puissance nuko iri capable de tirer même le bien du mal. Iri capable
kuba yanakoresha disons kuko twe turayiyobera burya ibibi bitubaho akenshi tubifitemo uruhare mais nous ignorons ça d'une manière ou d'une autre tubifitemo burya ngo no kurwara mubona ko Yesu atigeze arwara impamvu Yesu atigeze arwara ni uko yari azi kwiyitaho ngo yari azi kwivura umugenda akamenya kwita ku buzima bwe hakirinda amayoga hakirinda kurara akora ngo 24 heures sur 24 heures il avait son temps pour se reposer ariko twebwe hari bitubaho wenda tutazi aho byaturutse tutazi imbano yabyo akenshi rero Imana iyo ibonye n'ibyo byatubayeho nubwo ihora idukumakuma iragerageza ikavuga iti yewe ndabona hari ikintu kimeneka abantu ntibashobora kugisubiranya nk'igisabo simbizi ndabona bamenye igisabo reka ngerageze nongere ngisubiranye pour notre bien ku buryo akenshi iyo twitegereje dusanga turi responsable y'ibintu byinshi bitubaho niyo tutanabibona nuko tuba tutazi nyine aho iyo responsabilité yacu igarukira hari n'ibyo twikorera tukibwira ko ari byiza tukibwira ko ari byiza nyamara bitwica hari ijambo nkunda ngo kwiyaka uburyohe bw'urupfu hari ibintu bituryohera tukabikunda kumva bituryoheye ariko tutazi ko bitwica ejo byamara kudutwara byamara tukagenda tukajya mu masengesho yo gusaba gukizwa indwara évidemment ni byiza ariko kenshi twarabigizemo uruhare uti rero se mu bihe bibi umuntu yakwifata ati mu bihe bibi umuntu atakambira Imana ngo izimuteturure burya niyo masengesho tuvuga umuntu atonganya Imana ntimugatinye gutonganya Imana abahanuzi benshi barayitonganyije Yeremiya ati rwose barantereranye turabagome baranyugarije bagiye kunyica uri hehe Nyagasani Yezu nawe ati Nyagasani iyi nkongoro yigizeyo ariko ntibibe uko nshaka ahubwo bibe uko ushaka mu by'ukuri ntabwo ari data ushaka ko tubabara ariko hari des conditions qui se réunissent ku buryo ubabare buba inévitable icyo gihe rero bwawe inévitable icyo dusabwa no kubwakira mu kwemera tukamenya ko atari bwo bufite le dernier mot hari Jeanne Marguerite Barankitse c'est une burundaise ari muzi handitse igitabo cyitwa ngo L'homme n'aura pas le dernier mot kwibuka ko nubwo hari n'ibidusumbiriza tukibuka ko bitazagira ijambo rya nyuma hanyuma tukamera nka Rugamba ngo Mana yanjye iyo nibutse kuyivugiye ngo ndi umushumba ukuragiye naho ndaba ndi au milieu de tribulation ndishima nkanogerwa kuko nzi je dépasse la souffrance du moment présent du temps présent noneho nkareba hakurya ya bwa bubabare hanyuma nkishima nkagira ayo mahoro y'umutima ni ya mahoro Yezu yatubwiye ya mahoro isi ishobora kuduha hari abantu barwara bakagera kure bakarwara kanseri par exemple ariko ugasanga ni umuntu qui est toujours confiant qui est toujours ureba ukabona mu maso arasusurutse ku buryo ubona asa n'uwageze yajya hakaba rero n'abandi bahahamuka hakaba n'abandi bata umutwe hari umunyarwanda rero ujya ukunda kuvuga ngo kwemera Imana ni ukuryamaho ishashe nubwo haba hahanda kuryamaho ishashe nubwo haba hahanda guhora twitoza kureba urukundo rw'Imana mu bintu byose bitubayeho tukanashakamo responsabilité yacu iyo itari yanjye bwite swati iba ari y'abandi bantu wenda mbana nabo mbona ibyinshi bitubaho
tubifitemo uruhare mu buryo wenda tutazi. Ugasanga umuntu wenda arakunda akayoga, c'est très beau, agasahara n'abantu akagakunda, kakumva karamuryoheye, ariko kera kabaye kakazamutera indwara atazi, akajya ku gitanda agatangira ati iki kintu iyi ndwara ishobeye abaganga sinzi, ugasanga afite icyo kibazo. Ikindi rero nyine twebwe turi abantu uko duteye nyine turi bariyuzi mu bihe byiza, ahubwo wowe wanabivuze neza, mu bihe byiza Imana tuyitera umugongo, naho mu bihe bibi turasenga. Niho b'Abanyarwanda baririmbye ngo turasenga ariko ntiwumve, ariko niba wumva ntukidusubize, Mana uracyabaho. Iryo jambo tujye tugira akanya ko gutunganya, ese uracyabaho ko ntakikubona, ko ntakikumva, ariko irakubwira iti ntumbona ntunduzi, ariko njye ndakuruzi, humura mwana wanjye turi kumwe. Aho uzagwa hose uzagwa mu biganza byanjye niba unyenera. Nta handi ubuzima burangirira, nta handi ubuzima burangirira, ni mu biganza by'Imana, ni muri nyiri ukubaho bihebuje, naho bwaturutse niho busubira kwemera Imana. Kumva udutera ubwoba, iyo tutawucanye ntaho duhurira nawo, nituwucana tuzawujyamo, nitutawucana ntaho tuzahurira nawo. Ntabwo yawucana pe, ngo Imana icane umuriro ishyiremo inkwi iti nzabatwika, yaba ari Rurema Nkwashi. Kada nitwe tuwucana tugashyiramo inkwi tukijugunyamo, tukajugunyamo n'abandi, bakaza bagira ngo ni byiza, urwo twagapfuye tukarubica. Nuko murakoze. Hari ikindi nanjye nari mfite icyo wenda, hari ahantu mwatubwiye ko Imana nyine ari yaturemye, Yezu akaba n'umwana we akaba n'umuhuza. Imana nicyo twese dupfana, iyo kibuze dupfa ubusa. Ni ijambo ryantushije cyane. Nkange rero nkareba wenda nko muri regiyo y'iwacu Gurarake, twese turi abakristo dusenga tukamisa zikuzura, ariko ugasanga dupfa ubusa. Ni uko tutazi iyo Mana, cyangwa iyo Mana ntabwo tuyemera? Imana, hari Imana tuzi mu mutwe, tugenda tukaririmba, tugenda tukigisha danozomeri, tuhurira ahantu tukavuga ko twahuriye nk'abazi Imana. Hakaba n'Imana nyamana yayindi ihindura ubuzima bwacu, nuko Imana duhura nayo. Ikibazo rero tugira, turi barukurikira izindi, turakurikira. Uko wavukira mu muryango basanze ari abakristo ni byiza, ugakurikira, ariko ntufate akanya ko kwicara wowe ubwawe utuba Kristo nkurikiye, bumariye iki, buzangiriza kuki, ni iki nzunguka kurusha wa wundi utari umukristo, ku buryo ntakibona ngifite azifuza nawe kuba umukristo. None ugasanga c'est la religion du dimanche. Les Burundais, reka mbabwire, mu découvre, j'aime beaucoup Kayoya Michel Kayoya, il était prêtre. La religion du dimanche, la religion du signe de croix. Ngo mais le reste de la semaine, ngo c'était moteur grinçant. Tukajyayo, ariko ku cyumweru tukicara mu misa tukuzura, mais après la messe tugatangira kurebana ikijisho, tukabisiga hahandi, ntiduhure n'Imana. Imana, hari Imana tuvuga, ariko hari n'Imana que notre vie doit annoncer, notre manière d'être, notre manière de vivre. Niyo Mana nyamana burya. C'est Dieu qui, nanjye ubabwira Abbé Jean d'Amour, ntimugire ngo hari aho nageze, kada c'est ma vie qui devrait vous prêcher, nuko tutabana. Nibwo mwavuga mutese biri avuga koko, il est convaincu. Je vous convaincrai dans la mesure où je mettrai en pratique mes paroles. Ubwo rero dans la région de Grands Lacs,
ikibazo dufite si n'icyo wenda n'Imana kuyimenya no kuyikunda, ikibazo dufite ni n'icyo kutimenya, ngo nimenye nawe nkumenye. Mu Rwanda muri kiliziya yo ku Nyundo ngira ngo hari amagambo yanditsemo ngo iyo wimenya, iyo uza kwimenya nanjye ukamenya warangije. Ntabwo twiyizi. Ndamutse nimenye namenya ko nawe uri jyewe ubwanjye, namenya ko umuntu ari nkundi, maze iteka nkamubanza icyubahiro. Parce que si je te déshumanise, c'est que je me déshumanise d'abord moi-même. Je me déshumanise moi-même. Ndamutse iyo ndiho nk'umuntu, nawe nkubanira nk'umuntu. Ikibazo rero dufite nta nubwo wenda n'abatazi Imana ntabwo bageze aho twageze, cyangwa voilà twakabaye turi akarusho, ariko n'abatazi Imana nibura bashobora kumenya la dignité de la personne humaine. Kamenya ko, kandi usanga banamenya non seulement la dignité de la personne humaine, mais aussi la dignité de toute la création, le respect de toute la création. L'écologie ni ikibazo ubu ngubu. Merci. Ndumva akenshi nkurikije wenda ibyo mutubwiye démarche personnelle umuntu yakora kugira ngo tube abantu bashyashya, kutaba barukurikira izindi, kugira akanya ko kwibaza. Ubundi iyo mwumva ngo filozofi nta kindi, ni ukugira umwanya wo kwicara ukavuga uti ariko muntu uyu nguyu nindi, muntu we nindi, ese naje gukora iki hano ku isi, ese abandi baje gukora iki, ukamenya qui tu es, pourquoi tu es né, tu es venu faire quoi ici sur terre, waje gukora iki. Voilà, ubura kenshi usanga sinzi ruriya runtu rushinge naho ngaho no kutamenya vraiment qui nous sommes, qui réellement nous sommes qui nous sommes réellement. Nakwimenya nawe nkakumenya, nakwimenya nawe nkakumenya, hanyuma uko nifuza ko wamfata. Kandi Yesu, tu te souviens de la parole de Jésus, icyo wifuza ko bandi bakugirira nawe ujye ukibagirira. Ubukristo bwacu rero aho bufite ikibazo nuko burangirira mu masengesho, mu magambo, mu mihango, mu migenzo, hanyuma le reste de la semaine ce n'est que moteur crainçant. Ngo ni mashini bashizemo amavuta ikagenda igira sembizi. Nanjye nashaka kubaza gatoya, amfete ko hari situation ishobora gutuma umuntu atagira nk'ishusho y'Imana namwe akayigira gahoro. Par exemple wenda ibyo yo kujya mu kiliziya, umuntu nta doka kabundi wundi kajya ubona biguteye ikibazo, ukaba wabanetse mu bintu, kandi amfete ukuri ubona ntukuvuge kubera gutinya nk'abantu, ariko ukaba ukuzi ntukuvuge. Donc situation ubona igatuma udakorera Imana uko bikwiye. Umukristo ashaka kubyitwaramo gute? Aho nyine wa Roho Mutagatifu niho aza kumara intege nke. Rugamba Cyprien, je l'aime beaucoup. Ngwino Roho nziza w'Imana udukomeze. Wowe Yezu na Data batumye kuri iyi si, uze uhamara intege nke. Wa wundi udutinyura, ushobora kuduha imbaraga zo kuvuga ukuri, naho uko kuri gushobora kuba kwatugiraho ingaruka. Comme Jésus yarazi ingaruka, burya yaritanze, ntawamwambura ubuzima, yarabutanze. N'umukristo rero wageze aho ngaho
ageraho akitanga, ageraho ino creme mpa. Cyakora nanone hari uburyo tugiramo reaction, hari ugira reaction nababwiye ukuri kwambaye impuhwe. Ukuri kwambaye impuhwe ni ukuri uvuga ugamije kubaka, ukaba wakubonye ukakuvuga utari acharné, ukakuvuga woroheje, ukakuvuga ugoragoza abantu, ugerageza kubanza kubyinana nabo un peu kugira ngo noneho uze kubageza hahandi kubakoresha urugendo petit à petit. Rero twe dushaka ibintu kubisunika ako kanya ngo bite bigera aho dutekereza, ntitugende gahoro gahoro. Nibwo rero ubona habaye za schisme, ukabona havutse andi madini, ukabona iki, aho kugira ngo dukosore, ahubwo kwa kuri kukadutera kwirata, kukadutera gusuzugura wa wundi utari wakugeraho. Kuko twese abantu ku isi malgré ibi bidukora, abantu twese turiho turashaka icyiza, ariko hari igihe dushaka icyiza nabi, ariko niyo naho tugishaka nabi akenshi nyine nibyo bita kwishuka. Nibyo bita kwishuka. Hari aho twishuka twibwira ko dushaka icyiza, nibyo icyatuma umuntu, ariko ejo tugasanga cya kindi cyiza twagishatse nabi, et nous regrettons. Nibwo nyine dukora icyaha ni uko gucurama. Voilà. Hanyuma uwabonye urumuri iteka ashaka icyiza neza. Ukuri rero wamenye ugerageza kugutazurira inzira kugira ngo na babandi bakumenye nkuko nawe wakumenye gahoro gahoro, ntubihutishe cyane, ukagira une sorte de patience. Aho twebwe hari igihe usanga twivumbura ngo niba tutumvise kimwe iki n'iki ndivumbuye, niba mutabibona kimwe nanjye ndivumbuye. Nibyo ushobora kuba ufite urumuri, ariko reka n'abandi bagende gahoro gahoro bazagera aho ngaho.